Turabasoje mwese mudukurikiye televiziyo Rwanda niyo mukomeje gukurikira nitwa Jean-Pierre Kagabo. Rwanda rurakira umushyitsi w'imena wo ni ministre w'intebe w'igihugu cya Singapore, igihugu mwakomeje kumva yuko ari igihugu gifatirwaho urugero n'ibihugu bitari bikendetse n'u Rwanda rurimo. Imwe na rimwe ujya wumva abantu bavuga bati u Rwanda ni Singapore ya Afrika. Tujye kurebaho ibyo byavuye, tunagaruke cyane cyane ku ntumwa za Singapore ziri hano mu Rwanda, ndetse n'igihe n'ikiza kugera turaza kwakira bagenzi bacu bari mu biro by'umukuru w'igihugu aho izi ntumwa za Singapore zakirirwa. Tuze rero gukurikirana uko bakirwa, ariko mbere yuko tuhagera ndi kumwe n'abatumirwa hano muri studio. Ndikumwe na Honorable Theogene Munyange yo rumwe wa komisiyo y'ubukungu umutwe w'abadepute twahikaze. Yakoze cyane. Ndikumwe kandi na Bwana Gasamagera Benjamin, uri umushoramari wayoboye urugaga rw'abikora mu Rwanda, cyane cyane wabaye no muri kare gace kazia, wageze muri Singapore ibihe bitandukanye kureba ibyo bakora neza, ibyo umuntu ashobora kubigiraho. Namwe tubahikaze. Murakoze cyane. Reka mbahereho Bwana Gasamagera Benjamin, kumva ko ministre w'intebe wa Singapore aje mu Rwanda ubwabyo bivuze iki? Bivuze ikintu kinini cyane ku Rwanda. Ngira ngo nkuko warubikomojeho bakunze kutwitiranya na Singapore, ngira ngo ni ishema kandi abatwitiranya na Singapore buriya biba bifite aho biva, kuko iyo urebye Singapore ni igihugu mu mateka yacyo, ngira ngo turibuze kubiganiraho, mbere ni igihugu cyari gifite ibibazo byinshi cyane, ya ibibazo by'ubukungu, ya ibibazo bya politike, ariko kubera ubuyobozi bwiza cyane cyane buri ya Singapore isa nk'iyagizwe rwose wabivuga ntago yaba yibeshye, yagizwe n'umuyobozi wari ukomeye, ariko akaba yagira aho bafatanya ariko umuyobozi witwaga Lee Kuan Yew, akaba ari nawe ari umubyeyi wa Prime Minister uri ubu ngubu niba ntibeshye, yayoboye igihe kirekire aharanira independence yayo, amaze kuyigezaho aharanira rero kuyihindura, arayihindura rwose ayivana muri cya gihugu gikennye, cya gihugu gifite ibibazo, ayishyira mu bihugu bya mbere ku isi abantu bose bareberaho. Urakoze cyane Honorable Munyange. Yo izo mpinduka zari zikenewe cyane mu gihugu nka Singapore. Iyo turebye aho kiri, ni igihugu kimeze nk'ikirwa kigizwe n'utundi turwa twinshi cyane, ni igihugu kitari kinini mu buso, gifite nka kilometero kare zitagera ku 1,700, na kumva ko igihugu nk'icyo cyaba igihangange kikavugwa ku isi ubwabyo ni inshoberamahanga. Ya kwitwa inshoberamahanga ku bantu muri bwa buryo busanzwe tuzi, ariko nk'uko umushoramari Gasamagera yarabivuze, igikuru ni ukugira umurideri. Lee Kuan Yew nk'uko yarabivuze, iyo ugize umuyobozi mwiza n'abaturage bagakurikira bafite indangagaciro zibagenga, ariko ikiriho gikomeye ni uko ubukire bwa mbere we yabibonye mu mutwe w'abantu be. Ubukire bw'igihugu si ubunini, ahubwo ubunini bwo ubugari bw'imitekerereze, kugira kureba kure, bimwe bita human capital mu ruzungu. Yego, ni urebye nicyo cyabateje imbere cyane. Noneho ubwo bugari bwabyo ukabushyiriraho amategeko agenga igihugu, asa nkaho afungura imiryango igihugu kikagendera ku buyobozi bufatika, kugira za ndangagaciro, bafite umuco wabo, hari ibyo batemerewe, nk'ikintu cyitwa ruswa cyaracitse iwabo, ubumwe bwabo burakomera. Noneho ya mitekerereze migari y'ubuyobozi abariyo bashingiraho, nta bukungu kamere bwabo bari bifitiye, ahubwo baravuze bati imitwe y'abantu ijijurutse, ubwenge bw'abantu nibwo buza n'ubukungu. Ubukungu rero urabuhaha, biterwa na politike washyizeho, kuko za politike zitandukanye urebye nizo zagiye zituma iryo terambere ryabo ryihuta, bava mu bihugu bikennye by'inyuma y'ibindi, berekana bati ubuto ntacyo budutwaye, ahubwo igikuru ni muri cyo twaguke mu bwonko, tugira imitekerereze ifite imbere hafatika. Bwana Gasamagera, reka turebe aho Singapore iherereye. Hari ibihugu tujya twumva bita ngo Asia Tigers, cyangwa se ibihugu by'ibihanyaswa bya Aziya byakoze impinduka zikomeye mu myaka 30 ingahe bigahindura ibintu. Kari agace Singapore iherereyemo ni iki gihari? Nabahe baturanyi ba Singapore yabigenjete kugira ngo ifate umurongo w'iterambere ititaye kuri ubwo butoya mu buso? Abaturanyi ba Singapore
b'ingenzi banini bakomeye kandi ari nabo ba bayifiteho amateka n'intuza ni ingaruka bagendaga bayigiraho abingenzi umuntu yavuga ni babiri ni Malaysia na Indonesia ni bihugu binini cyane bifite abaturage benshi cyane ubirebye no mu mateka yabyo byagendaga bimira Singapore giye kimwe na kimwe hari giye kimwe na kimwe Singapore yabaga iri muri confederation na Malaysia ubundi kabiri kumwe na Indonesia ariko nkuko mwabivuze Singapore mu mateka yayo urumva kuba aragahugu ari igihugu cyari gito cyane kandi nta n'ubukungu kamere gifite urumva cyagomba kugendera kuri ibyo bihugu bundi mu mitekereze y'umuntu usanzwe yayindi imwe batwigishije ngo ubukungu bw'ibihugu ngo ni ngo namazahabu ni umutungo kamere ubundi Singapore nayo mu myaka ya mbere byayigiraga ingaruka nyine iyo miteke cyane cyane urubona ari imitekereze y'abantu bo hanze baba bashaka ahubwo kunyunyuza ubukungu kamere bw'ibihugu no kuhagira wa muyobozi rona babwiraga ari kwani aje abirebye yasanze agumye muri urugo kugendera kuri ibyo bihugu ntacyo bizamugezaho abyipakururaho abyipakuruyeho yipakurura kuri Malaysia batiro ntaho arapfuye arashize karagaho gukenye buri yasinzi niwe abantu banabize Singapore nta nubutaka igira nubutaka bagomba kuvana hanze ubutaka amazi kubera ko urumva ikikijwe n'inyanja hose ari kirwa gito urumva n'amazi yo mu nyanja kandi amazi yo mu nyanja numunyu ntago anwebwe n'amazi bagomba kuyavana hanze kandi uranakenye ariko akavuga ati tuzirwanaho tuzabaho akagira iyo courage yo kuvuga ati ngewe aho kugira ngo ngendere ku muntu unkandamiza ugira ndamwipakuruye nzabaho n'abaturage banje twirwaneho haziramo kwa kwihesha agaciro natwe tuvuga tugenderaho hakaziramo na kwa kundi to think big kureba kure hashoboka ubwo niwe ahita agatekereza uburyo yabyaza umusaruro ibyo afite yagenderaho nk'umucyo yarafite yagenderaho kinini hari yo position géographique ye aho ngaho aho igihugu giherereye kuba cyaba nkihuri nk'ahantu ibindi bihugu byahurira cyangwa se byaca bijya handi n'imigabane yacu ijya handi icyo kinagikora neza ashyira ishoramari ryashoramari rike ukarishora ahantu hangombwa ariwe strategic arishora mu cyambu kinini cyane arishora mu ndege ya Singapore Airlines ari nayo ya mbere munsi arishora mu guhindura imyigishirize ari nayo natwe dukora kugira ngo abantu bige ubumenyi ngiro none bazamenye gukora ibintu bigezweho ari izo nganda za electronique nibwo zari zigitangira abashoramari bo hanze bashaka ahantu bashora imari hatari iburayi no muri Amerika kuko hari habanje kuba congested we abategurira ahantu bazaza bagashora imari umunyamerika yashora ifaranga rimwe rikamubyarira tanu amafaranga yo hanze arayazanye infrastructure azifite icyo gihe Malaysia yamusekaga ngo agiye gupfa Indonesia yamusekaga ngo agiye gupfa ahubwo ubu ngubu niyi musaba ikindi kintu yagizemo uruhare ni muri diplomasi yo mu karere urumva nubwo cyari igihugu gitoya ariko we ntiyigaye ubuto bw'igihugu yarebye mu buryo bwaguye uriya muryango wabo wa ASEAN likwari ari mu bawushinze icyo gihe rero Singapore ahita yipositiona mu rwego abantu batatekerezaga ni ibintu byiza rero cyane n'urugero rwiza cyane rwo kugenderaho urebye amateka aho yavuye uko yagiye abikora uko bagiye babikora natwe turi muri iyo nzira byadufasha gushimangira ibintu byinshi tugenda dukora twabikora wenda kundi muvuduko urenze tugira n'icyizere kuko hari umuntu wari inyuma yacu utagira ubutaka utagira amazi n'abantu ngira ngo n'abakeya abandi bose nka bya bindi rero ibyo honorable yavugaga ikindi kintu cyabafashe no gukorera hamwe rikwani yukubera uwo murongo w'ubuyobozi uhamye utajegajega kuko iyo utangiye guhuzagurika n'abaturage babasho kuko aho ngaho yarari hose muri abo baturage baho nabo bagendaga bagirana ibibazo bagirana kubera imiterere y'abaturage baho habamo abashinwa habamo abahinde habamo abita bamale urumva bagendaga bagira ibibazo byabo kubera bya bihugu binini bigira ibibazo
kubiha umurongo bikanga ariko ari uyo rero yarafite umurongo ashaka guha abaturage be ukuvuga ngo bakorere hamwe iyo kuvuga ngo bavuye mu Bushinwa bavuye muri Malaysia na abayisilamu aravuga ati ibi bintu nitutabivamo tuzamirwa na bya bibazo ubona bonye benshi ari ababudiste muri kiriya gihugu abenshi n'abashinwa n'ababudiste n'abashinwa muntu ariko ibyo ngibyo ntago aribyo bagenderaho n'aba Singapore kuko kimwe mu burezi yabahaye bafite muri Singapore hari ubwo burezi bw'ubumenyi ariko hakaba n'uburere mbonera gihugu uburere mbonera gihugu muri Singapore buri hejuru cyane kandi buri mu bintu biwafasha mu gushyira mu bikorwa izo gahunda za leta no kwihuta mu iterambere kuko bituma bakorera hamwe honorable munyange igihugu gishaka kwihuta kubaduka mu iterambere byanze bikunze gikora amavugurura impinduka izo mu ndimi z'amahanga bita reforms niki tubona Singapore yakoze kuko ibyo mushoramari gasamagera yavugaga nibyo bita muri economy cyangwa se no mu wundi buryo intangibles nibyo yibanzeho ibintu bitari bya bindi ufatisha amaso gusa ubwo no kuvaniza service n'ikora nabuhanga niki tubona hanga urebye icyo bitayeho muri zo za politiki nziza bashyizeho wenda hari nk'icyo twavuga nka economic development board kijya kumera nka RDB yacu nayo buriya bayishyizeho haza bashyiraho amategeko meza kugira ngo abo ngabo baze nk'abashoramari baze bashyize amategeko meza areba imisoro buriya imisoro yo muri kiriya gihugu usanga iri hasi ukibaza ngo ariko ngo aba baturage ko ari bake kuki imisoro iri hasi byagenda gute bo ntibagira ya politike y'imbiri igiye gushyira imisoro hejuru ngo ngusoreshe bacya ahubwo politike ye y'imisoro mike kuri bose ariko accountability cya kintu cyo kubazwa ibyo ukora zandangagaciro zabo iryo wacuruje uraritanga asiete fiscale uresa gashyira ariko rero nuko kugabanya iyo misoro buri kiza cyabyo nanone bituma ishoramari rigaruka kuko ngo uwo amafaranga nanone arongera akayashora arasora ya leta ikeneye kugira ngo bagikore nyine ariko nanone bikihutisha ishoramari buryo rero iyo wasoze make ya nyine ishoramari uraryongera bugacya ya yandi nanone wongera ukayashora mu bindi bikorwa byagutse icyo ngicyo urebyeho usanga baragikoze neza cyane babanza noneho kuvuga ngo tugabanya amadoviza yacu uko asohoka ibyibanze barabikora inganda zirinjira ibyibanze barabikora noneho ibije igishekeje nuko bo bararebye bati nubwo ibyo ibikoresho byibanze matière première raw material nubwo ntazo dufite reka dukore izi politiki nziza tubyinjize tubyongerera agaciro twongere tubyohereze hanze buriya nyuma y'imyaka mike muri za 70 na za sheri zagiyeyo kibi gihugu cya gatatu ku isi gicuruza peteroli ibikomoka kuri peteroli ibyo byarabaye kubera iki ya mategeko y'ishoramari bagiye boroshya usanga hari icyo bikoze ikindi yanagikomojeho bagira Singapore Airline ikomeye icyo yakoze iyo bwa bucuruzi bwariyongere ujya kujyayo ntagira ikibazo ariko noneho hiyongeraho n'ikintu cya cy'iterambere tourisme yes yano buri yariyongere kubera iyo mpamvu n'iryo soko rigari ubwo noneho ibyo bakeneye bindi bakajya kugura ubutaka hanze ishoramari guhinga bagahinga hanze ikindi wenda gikomeye nuko bwa burezi bashyizeho bwa burezi bufite ireme n'intego bakareba ibyo bakeneye ibyo dukeneye nibi uburezi dukeneye nibi nimureke noneho twubake umuntu dukeneye icyo wize si science gusa si research gusa ahubwo akaza no ikintu cy'entrepreneurship buryo usanga rimwe na rimwe ari cy'abantu birengagiza urigishije ariko noneho urigisha ikintu ukeneye inyigisho zifite ireme ariko noneho ukiga no kukwigisha noneho ngo ibingibi wize bigiye kubikoresha kuri ubu buryo ku isoko ukiga ufite intego ibyo rero babyinjiramo neza politiki y'uburezi kuba kubene igihugu kubigisha kureba kure ibyo ngibyo bagenda babyinjiramo noneho rero nababandi bitwa ko bayobora abandi abayobozi nyabo bazamura zino leadership skills ku rwego rwo hejuru
uburezi barabuzamura izi politiki zishoramari barazinoza ku buryo rwose ubona ko ari cyo kibanze ariko ikintu cya unity gushyira hamwe so kuvuga ngo ndakomoka bo wenda banza hari n'ibintu by'imico wenda yasanga hari kitandukanye ariko icyo barangiza akavuga ngo turaba Singapore iyo wibye umenye ko ari wowe wimena inyinda ariko wanabigira igihano kikaba gikomeye rimwe na rimwe ari za politike ziba ziri aho abantu bavuga ngo ni umunyagitugu buriya ni nk'umubyeyi ukunyuzaho akanyafu bashyizeho amategeko akarishye ku buryo utakwikora ibyo ushaka ibyo ugomba leta irabiguhaye politike nziza zituma ushora imari biroroshywa noneho nibyo bigenda bibazamura rero ubuke bw'imisoro mike kuri ku gipimo cyo hasi kuri benshi ariko kwa gushyira hamwe hagaragaramo ikintu kimeze nk'ubushake ubushake bukomeye mu bene gihugu bwana gasamagira reka tugaruke ku kintu cya leadership cyangwa imiyoborere mwagikomojeho uyu muri leader wa Singapore navuga wayubatse akayiha imisingi igenderaho uyu munsi ubundi mbere na mbere nabaza ngo yari muntu ki ariko niki kintu cyo guhitamo ntibumva igitutu cy'amahanga kuko urabona ibyo bita demokarasi amasomo atangwa demokarasi iby'uburenganzira bwa muntu bo ntibahuraga nibazo nk'ibyo babyitwayemo bate kugira ngo bavuge bati twego cyo dushaka niki tutitaye kuri urwo rusaku aho rwava hose ubaje ikibazo kiza cyane ngira ngo n'abanyafurika buriya Afrika guhora tuvuga ngo ifite ubukungu kamere bwinshi ariko ngo niyo kontina ikize ariko abaturage bayo bagakena ngira ngo akenshi naho binashingira mu bayobozi bata bakunda kumva ibyo hanze ni byiza ariko ukabizana kuko wicyo yemeraga avuga twumva ibyo hanze ariko tubizane tubigira ibyacu nibyo bigomba kubigira ibyacu sukwa ko ibyanyu ari byo byiza gusa ariko no kuvuga mu bisanishe n'ibyanyu murebe ibyo muvanamo mu byanyu mutakoraga neza ibyo mukopera hanze mu bifatanye no mu byaremo ikivuyemo icyo mukora kikaba ari mwebwe mwagitoranyije atarundi wabatoranyirije riko wanyu rero kugira ngo agire iyo mibonere niyo determination ngenyeka ko hari iyo urebye muri background ye mu mikurire ye naho yagiye yiga aho yagiye aca usanga ari umuntu wakundaga igihugu cye cyane kandi wakizeraga wizeraga n'abanyagihugu be akaba ariyo mpamvu akigira ubuyobozi yanaharanira na independence ikintu yahise akora yitangiye abaturage kurinda apfa yarinze apfa akiri umuyobozi na prime minister uri ubu ngubu umuhungu we yamubereye advisor kubera ko byari byasaga nk'ibyananiranye kuba murekura icyo kwanga kumurekura se bakavuga bati uyoboye imyaka ine tujya tubona ngo guhererekanya ubutegetsi kugira gute utanabikora bikaba inkoni bagukubita Singapore yabashije gute kubyigwa turakabona ko icyo bakeneye ari umuyobozi kuruta guhinduranya aho ngaho igisobanuro kiza naguha nuko kugira ngo uhindure igihugu kivuye ahantu habi cyane ugira ahantu kigeza yewe hatari naho wenda we yakigejeje nubwo wageza mu cyakabiri iki bigusaba igihe kirekire ntabwo ari ibintu by'igihe gitoya kuko n'abantu bose bazabikubwira ntabwo ari ibintu wakora mu myaka 5 10 20 30 ni ibintu bitewe na environment murimo bigomba kugusaba hejuru ya generation nk'ebyiri eshatu wa mwana wabivukiyemo agakura akiga neza nawe akaba productive akagira n'igihe afata inshingano ni nka generation ebyiri kugera kuri enye ngo ni imyaka 50 kugera ku myaka 100 ahantu hose byagiye biba ntaho byaciye munsi y'iryo tegeko muri kana gace se kaziya ko turabizi ko ari abantu bakunda gukora ibintu byose byubakiye ku muco wabo hari ibindi bihugu tubona nabyo byabyenze gutya kuko yigeze nka Dubai nawe akubwira ko muri deri wa Dubai atari umuntu waje ngo amara imyaka 2 5 10 20 ariko ubwo urumva iyo vision yo muyifite ni bande bayishyira mu bikorwa ntaga muri deri umwe gusa nabo bayoborana n'abaturage turabizi twese aho kugira ngo ubibinjizemo nabo banabikore bajye kuri iyo ritime bisaba igihe ntaga umuntu wamwigisha uyu munsi uti igihugu kiragomba gukora gutya ngo ejo mu gitondo abikore bisaba igihe
bisaba izo za gahunda zigashyirwa mu bikorwa none bigasaba na za garanti ko byagiyemo neza kuko iyo bitarajyamo kandi ikindi utagomba kwirengagiriza nuko kubikora hari abadashaka kubigeraho eh hari abandi bifite izindi gahunda zawo bazajya bashaka gucamo niyo mpamvu rero iyo consistency niyo rigere igomba kubaho niyo stability kuko ikintu kitwa stability kuri umurideri wagize vision nziza kugira ngo agire stability agire n'igihe cyo kwishyira mu bikorwa ni ikintu cy'ingenzi cyane kuko ni nacyo nyira ngo Afrika ikunda kuzira wenda nahandi bajya kumera nagwa nk'urugero buriya bavuga n'ubushinwa bumeze bushinwa bwagize nabo umurideri kerere witwa Deng Xiaoping yego aje nyuma y'uwitwaga Mao Tse-tung wari wabigize ibyo akora mu kurwana urugamba agashyira abantu hamwe ariko amaze kugenda wakoze za reform ni Deng Xiaoping yabayeho kugeza apfuye nawe yabayeho kugeza apfuye nyuma Deng Xiaoping amaze kugira habageza nibwo batangiye system yo kuvuga ngo manda y'imyaka 5 inshure ebyiri ukavaho ukagira ariko urabona ko ubu ngubu kubera ibibazo bafite nayo bagiye bayivuyeho sinzi niba mubizi bayivuyeho kubera iki gihugu gikeneye stability igihugu gikeneye ingufu kugira ngo kibone umurongo wo kugira ngo cyagabweho ibitero by'intambara z'ubukungu ariko n'ibi byorezo nabyo ngira ngo hari icyo bishobora kuvuga no se stability ya Afrika iva he ntabwo urumva iyo vision nubwo abanyafrika tuba tuvuga ngo bafite vision nziza ariko umuyobozi wo muri Afrika umaze iyo myaka bamwita umunyagitugu bakamumera nabi cyane niba ntacyo akora erega ushobora kugira vision nziza ntuyishyire mu bikorwa ariko igize vision nziza ukayishyira mu bikorwa rikwani iyo hatandukaniye nabo erega turebe no mu mibare rikwani yavanye GDP yawe muri 635 ni ibintu mwareba ahantu hose barafite GDP per capita buri muturage yinjizaga amadolari 500 hari ibihugu bya Afrika byinjizaga amadolari arenze ayo ngayo byari bimuri hejuru kure cyane 500 ubu ngo bageze mu madolari 63 ku muturage ni igihugu cya kane cya gatanu ngira ngo aho cyo kwakiye no kujya kabira aho ubwo urumva kugira ngo ugere kuri ibyo bintu nta umuntu rero wakwita umunyagitugu ngiye gitugu nk'icyo bazakimbe rwose kivana abaturage banjye honorable munyangiro reka turebe urwanda na Singapore kuko urwanda rwabengutswe Singapore rimwe na rimwe umuntu akumva ko habaho ubufatanye cyane imikoranire y'urwanda na Singapore ishingiye kuki mugiye wenda mukanya tuza kwakira abagenzi bacu nabo bakomeza nkuko nayo babwiye mu bijyanye no kwakiriza intumwa za Singapore zari hano mu Rwanda urebye imikoranire yo ni ngombwa kuko hari inzira banyuzemo urebye ari naho tujya gusa hake ariko nko mu byerekeye kwigisha abantu amahugurwa yagiye abana amasomo ku bayobozi bizibanze n'impamvu byihuse ni kwa kundi nyine tuvuga ngo umuyobozi yareba kure aravuga ngo aba bantu ninihuta barasigara ahubwo noneho reka mbashakira babazamurime imyumvire urebye aho ngaho barakoze cyane ikindi buriya tutanavuzeho cyane ikintu cy'ikoranabuhanga ICT technology yabo iri hejuru naho urebye bagenda uretse ko buryo mu byiterambere nka biriya byo hari igihe ubukeka ko nko kuzuzanya hari igihe umuntu agusiga muri aka gace kamwe nawe akaguteze ni nko kugufungurira umuryango iyo winjiye ahantu hari igihe ubona ibitandukanye n'ibyundi icyo ngicyo urebye haje iyo mikoranire mwo no guteza imbere iyi mijyi yunganira Kigali urebye ibitekerezo byabo naho tugenda tubyubakiraho akaba n'iby'ibikorwa remezo n'izi politike zacu zo kwagura ibibuga kureba kure by'indege biboga by'indege nacyo urebye ni imikoranire myiza urebye nibyo bizagenda ni kwa kureba kure k'ubuyobozi no kuvuga ngo ariko niba ntafite ibyibanze mu gihugu aya mabuye ari muri Afrika wakora uruganda noneho rushoboye rukaza tukayongera agaciro noneho warangiza ukagurisha nkuko nabo bacuruje peteroli kandi ntayo bagira baba gatatu ku isi ni ukuvuga bashyizeho uburyo bworoshye ishoramari abashoramari baraza ariko noneho ibyo bakoze nanone bakabikora bashyiraho icyo twavuga agaciro nyako karite nyayo ku buryo haba ikintu kipiganwa ku isoko kigaragara atari ukuvuga ngo ndakigura kubera ari icya Singapore n'ubwiza bwacyo urumva rero iyo warebye kure
ukigisha abantu icyo ushaka noneho kwinjira mu kugaba amashami mu bikenewe ku isi kwiga isoko ry'isi ukazana abantu bashoboye ari kurebye nyine navuga ko harimo ikintu cya think tank yagutse kiriya cy'ikintu cyabo cya economic development board nagiranya na RDB yacu usanga naho ndumva hari baradufashije kubaka ubumenyi no kubaka inzego urebye n'icyo ngicyo think tank ubwo nabatekereza bajye hariya bagatekereza bagapanga soko hariho iki mu myaka 50 igihugu tuzaba tukigejeje hehe bo ntabwo bareba uduciriritse amasomo azaba akenewe nayahe inyigisho zikenewe nizihe umunyeshuri ngiye umwana wavutse ngiye kumwigisha iki kizaduteza imbere mu myaka 30 iri imbere nkuko mugenzo wanjye yabivugaga gasamagera no kuvuga ngo ureba kure ukareba igikenewe ukareba ku buryo bwagutse ariko rero n'ubushake ubushake mu baturage no gushyira hamwe cyo kikaba ari ikintu gikomeye no kugira izo ndangagaciro rero ntavogerwa kumva ko mushyize hamwe bamwe niba baravuye za Malaysia abandi India abandi China hari habaye nko guhuza imico ariko ibyibanze zandanga gaciro bagiye kugendera icyangombwa ni Singapore ziragaragara icyangombwa ni Singapore nkuko natwe tuvuga ndo mu Rwanda hari akantu nagira ngo nongereho kwishora mari buriya ngira ngo ishora mari hari itegeko ryubahiriza navuga ngo universelle ririho hose ariko rimwe na rimwe mu bihugu bikiri inyuma mu majyambere cyangwa se cyane cyane muri Afrika ikintu basa nabahinzemo kituma Afrika isubira nuko itagisobanukirwa ishoramari cyo rishakisha kandi rigira cyambere ni inyungu ishoramari ryo ubura amafaranga arahari izo za matière première zirahari nyinshi cyane ariko zizashaka kuza kwa Kagabo cyangwa kwa honorable cyangwa kwa kanaka niba bivuga ati ndazihazana nkuko yazanaga petroli ni iri brut muri Malaysia ntibashoboye kuyirafina nta rafineri bagize kuzagera rafineri bizabatwara imyaka 20 Indonesia ntayo bagize ahiri nihe ni muri Singapore ndayigezayo bayirafine kandi banche make sinjya handi ndaza hangaha ishora wa ndushora ma aravuga ati ndazana idolari rimwe irabyara 5 naba hakantu nihuta wenda ka kinkuru nayo muri hariya muri Aziya buri Deng Xiaoping akijya ku wo mu Bushinwa akijya gukora transformation y'Ubushinwa kugira ngo yumvishe yagize ibibazo bibiri kugira ngo yumvishe parti communiste ko agiye gukorana n'aba capitaliste byaramugoye kuko baravuga batapi capitaliste n'abanzi bacu ntago bazemera cyane cyane n'abanyamerika n'abanyamerika bati ntago tubashaka ntago ntakintu twakorana nabo tuzaguma twirwaneho arabwiye atoya nta technology mufite hana amafaranga mufite tugomba kubagira arabanza kuba arabara bakumvense arabibereka none wisigaye baramubwira bati se abanyamerika bo abo bakopitalise tuzabakumvenga gute ati bo mubandekere ati bakunda amafaranga kubera ku itegeko ryabo ni inyungu nzakora ku buryo bunguka amafaranga batigeze bunguka handi bazahita baza deka nongere bagarukeho honorable Théogène Munyange yo tubonye ministre w'intebe ageze muri village urugwiro mbere dutangira ikiganiro nabaje ntese ibivuze iki kwakira umuyobozi nk'uyu nguyu twajyaga twumva Singapore tukabona abaza wenda gutanga iyo mahugurwa cyangwa se abandi bayobozi bakaza noneho haje ministre w'intebe budushobora kwitega iki noneho kuri bwa bufatanye n'imibanire y'u Rwanda na Singapore bitoravuga mu gihe Rwanda uyu munsi riyoboye umuryango w'ibihugu bihure kuri rimwe rw'icyongereza Commonwealth urwanda riyoboye undi muryango ukomeye w'ibihugu bihure kuri rimwe rw'igifaransa OIF la francophonie ibingibi turaza kwibona bite dute noneho mu gihe tuvuga ngo urwanda rwo ni igihugu cyamaze kugaragaza yuko gishaka gutera imbere mu buryo bwihuse icyo umuntu yabyitegaho urwanda rumaze kwiyubaka ubufatanye muri ibi by'ubukungu politike ngari y'isi kuko ubu ngubu ikintu cy'uruhurirane rw'imikoranire y'iby'isi ariko noneho hari no kugaragara nk'igihugu kimaze kwiyubaka muri ubwo buryo nk'uko mubivuze kirayobora iyo miryango ikomeye ku rwego rw'isi ni ukuvuga ubu ni ukureba imikoranire ubufatanye mu ishoramari kubaka abantu b'ibihugu byombi
mu mitekerereze mu myumvire mu mikorere indangagaciro kuzihuza abantu bagahuza iki mbese tukabibona mu buryo bwagutse bwo kuvuga ubufatanye mbakeneyeho iki bankeneyeho iki twuzuzanye gute ariko tureba ku buryo bugari bwise Honorable Bwana Gasamagera Urwanda no muri abashyitsi baje hano bitabira inama ya Commonwealth hajemo n'umushyitsi wizwe umushyitsi udasanzwe uwo ni Emir wa Qatar Qatar nacyo ni igihugu kiri muri ibyo bice bya Aziya iki gice cya Aziya ko ubona ijisho ry'u Rwanda ruriyo cyane no kubera iki Qatar Singapore ubundi ukumva Korea United Arab Emirates kare agace karimo iki gituma ubona ijisho ry'u Rwanda riri hariya hano urakoze kumbaza icyo kibazo kare agace ukarebye gahawanye na transformation cyangwa se na vision yo mu Rwanda uko turimo kugenda twiyubaka tunahinduka nibyo dushaka kugira ngo tuve aho twari turi yaba mu bibazo by'ubukungu yaba ari mu bibazo bya sociale ibyo bihugu byose uvuze niko byagiye byarabikoze byivanaho byari biri bita bitumbagira kandi byose bikoresheje iki ni nka abafaransa bajya bavuga ngo ibirungo bimwe bikora isosi imwe sinzi niba ngo les mêmes ingrédients produisent la même sauce no kuvuga ngo nabo haruko kuvuga bavuye kure bagira abayobozi babarebera babitaho rwose atari wagira ngo namasa 28 kuri 28 babiyinvestishijemo bose none barawakora kugira ngo bahindure babaha ibyo honorable yahoze avuga neza ibyo za reforme ariko ikingenzi ni ukuvuga ngo consistency kubikomerezaho atari kuvuga ngo urarekure ibintu bihamye nta gufata ngo urekure nyamuneka ntugafate ngo urekure wagize imana ukabona ubuyobozi bwiza ukabona ibintu bitera imbere ukabona uwo muvuduguro ufite kuko ibyo bihugu byose nabyo niko bimeze wavuga Korea y'epfo wavuga Singapore wavuga Ubushinwa wavuga Dubai Emirates wavuga Qatar ni ubona bigendera kuri iyo vision y'aba leadership babo bakashyiramo ingufu bakiyinvestisa bose bakitanga bose kugira ngo ibintu bikorwe bigatangira bigakorwa speed igafatika igihugu kikagira kandi nibyo nakubwiraga ibirungo bimwe bizatubyara isupu imwe kandi birimo kuyibyara icyo navuga wenda mu Rwanda ubona igisigaye ibyo iby'ingenzi byose turabifite kuri ibyo ngibyo ubirebeyeho igisigaye ni dusa nk'abagiye nko mu gice cya kabiri cy'urwo rugendo hakenerwa rero kongera speed none kihuta kuko gusobanura byarasobanutse kubibona turabibona ntabwo ari ibintu tukidutaho noneho speed kiyongera ikindi ni ugukora kugira ngo tubifatireho bidasubira inyuma hari filozofi njya numva bajya bavuga ngo copy adapt ntabwo ari copy paste ntabwo gufata ni copy adapt wenda ubwo ngubwo ugahita utangira edit ukabikora ese ko honorable mwahoze muvuga ibyo dukorana na Singapore mwahoze muvuga kubaka ubushobozi bw'abantu mu bantu mu nzego zibanze mu zindi nzego zose zikorana gufasha kuvugura gutunganya ibishushanyo mbonera by'imijyi gufasha mu bijyanye n'ikoranabuhanga n'imicungire cyase kwita kuri bibuga by'indege ni gute noneho u Rwanda rwakorana na Singapore nk'igihugu cyabikoze ariko rugashingira na none kuri ibyo twari tuvuze copy edit cyangwa se copy adapt kugira ngo uzagere ku byo wifuza nk'igihugu kugira ngo uzagere ku byo wifuza nk'igihugu twavuga ko nkatwe hari n'amahirwe yandi dufite arenze n'ibyo nuko bo bahagaze urebye umuntu burya akwereka igishushanyo kigari global picture akavuga ati ukoze gutye ariko noneho rero hari noneho kubihuza nahuri icyo ukeneye ibyo wibitseho naho ushaka kubiganisha ariko cyane cyane hakazamo n'ikintu cy'umuco umuco kawushingiraho za values tugenda tuvuga za ntanga gaciro ntabwo ari ukuvuga ngo ibyo bazanye inzu nabonye hariya nzenye ajya akunda kubaka gasamagi urumva ntabwo icyo gihe iyo ugiye kubaka inzu imeze nk'iyahariye wenda warebye iyo wifuza ariko ugomba kubanza gupima ubutaka
ukareba ikibanza ugiye gushyiraho ukareba none nabo igiye na services zabo ukeneye kuba warebaho ngaho ahangaho rero ndumva dusa nkaho tubyumva kimwe ntabwo ari kuza ngo umuntu aragwaho ibintu bimize bunguri urareba bwa bumenyi ariko nurangiza use nkaho ubuyungurura ujyanisha n'igicurimo aho uherereye n'abaturage bawe ariko si ukureba abaturage gusa kuko byinshi ari n'igihe ubizana warebye isoko mpuzamahanga ibyo byose rero urebye nko kuguharura inzira hanyuma uko uzabitunganya uko uzabinoza iwawe ntabwo urwo rugero twararurenze kuko ntabwo umuntu weze ubu ni nk'uwatuzanira ikote ryawe ngo turyambare cyangwa ndyambare cyangwa iryanye peza rirangira kuberera aho rinini cyangwa ribe ritoya ni ukuvuga ngo ishusho ngari ni nk'uko yigisha umuntu ugasa nk'aho ufunguye ubwonko bwe ariko noneho warangiza ukavuga uti noneho icyo nkeneye ni iki ngiye rero kijyanye n'ibyanjye n'umuco wanjye nabo ngiye gukorera ngira nabera bishanga imbonera n'ubwo batanga ibyo ngibyo rero ni ugutanga babwira abantu inama yo kubishyira ku ifoto ngari ifoto ngari noneho byarangira wowe ugakora ukurikije aho ushaka kwerekeza warugiye kugira icyo uvuga ariko wenda ubakire no kuri iki ngiye kubaza wageze muri Singapore niki wabonye gitandukanye n'ahandi kuko ujya muri America ujya muri ibyo bihugu bya Aziya no mu Burayi ugeze muri Singapore niki ubona uvuga uti koko umunyarwanda iki ngiki akitayeho cyamufasha nuko baciye amashashi ujya numva bageze ntango nta mashashi wabona ngo ni muri Singapore ariko wenda mbere yuko nza ku cya Singapore mu buryo bw'umwihariko najya ngo wenda nubakire kucyo honorable yabisobanuye neza ariko wenda bivuge umuntu hari n'ikibazo wari wambajije impamvu twibanda hariya ngira impamvu tuhibanda nuko tubona ko mu nyigo twakoze aha jya gusa natwe kandi hadusubiriza ibibazo dufite ntaho dushaka kujya ni hariya iyo urebye uburyo babikoze igihe babikoreyemo nuko babikora usanga kwigira kuri bo nk'ibyo mwavugaga ngo copy editing cyangwa kwigira ku muntu ukabizana iwawe ukareba ibijya guhura n'ibyawe ibyo wakubakiraho bikakubyarira wa musaruro ushaka hariya hawe tubyarira muri rusange ibihugu byose cyo wareba muri biriya byihinduye bikaba bifite aho bigeze ngarutse rero kuri Singapore urebye ibintu byinshi nk'ikibazo nk'isuku reka mpere ku isuku ikintu nagiye muri Singapore bwa mbere hari muri ngira ngo 1998 ariko icyo gihe narihitiraga ntago narebye neza njya no muri Malaysia na Indonesia nari muri tourisme bwa kabiri nza kujya muri 2002 tujyanye muri delegation officielle n'abayobozi ariko iyo ngiyo yarampumuye president wa republika hari ukuntu ajya ajyana mwebwe mwikorera mu bihugu yarabajyanye mu gihe yaratujyanye rwose cyo twari mu ubikorera burubyiruko ariko hari nabandi yari delegation nini hari inama nini yari yabaye muri Malaysia tuvuyeho duca muri Singapore ariko ndibuka rwose ikintu cyanye iyo suku yabo gushyira ingufu mu isuku nuko kuva ku isuku isuku ikakubyarira na za ndangagaciro zose ndibuka hari jardin batujyanyemo ubusitani bavuga ngo ubusitani bw'igitangaza ubusitani kwinjiramo niko babwita ni ubusitani bw'igitangaza ugiye utaburebye ntago wabageze muri Singapore kwinjiramo birahenze kugira nibyo mbabwira nyine noneho muri ya mico yacu rero umusore umwe twari kumwe abona karabyo keza abaragaciye urabona karabyo ndabona aca kugatwe ndabona mutangara ubu ngubu twari muri 2002 akenshi wabonaga ntuze sura byo rwiza ntuza kuruca byari ariko byari bigiye kuba ikibazo iyo tutaba delegation igize kuko ubundi nta gukoraho ariko ikindi wenda umuntu yabwira umuntu ukuvuga ngo iyo garden kugira ngo bayikore banayizamure urareba ugasanga mu Rwanda dushobora kugira izo garden nk'igihumbi kuko indabyo zazo n'intuza wabonaga nta kintu cy'igitangaza hari n'abantu bari bifite twari kumwe yavuga ati si ngiyi ijya kumera nk'iyi wanjye ariko hari yari igitangaza icyo nshaka kuvuga ni ukuvuga ngo kwakwe Singapore wabonaga ukuntu bagira kuri ibyo by'isuku isuku rwose idacagaseho na gato urumva
kujya muri jardin ugaca ni nk'akababi mbese umva karabyo ngo jardin irubashwe irubashwe cyane ikintu cyose kiri mu murongo wacyo n'intuzi icyo ngira ngo urabona natwe usije ko twanongiyemo ni nundi murya numva wenda abantu bishobotse banakomerezaho kuri iki gihe cyacogamo urabona ko kigarisa isuku natwe ikindi nukubakira kuri zo ndanga gaciro z'isuku ntuvuge ngo ni isuku gusa ku myambaro n'intuzi ikajya no mu isuku mu byo bakora nukuvuga ngo muri Singapore uganiye nabo bakakubwira uburyo bakora ibintu uburyo bakoze bahinduye bakoze transformation iyo myigishize yabo no kwiga nukwigisha umuntu gukora ikintu kuri maximum ya exactitude yuko cyo kinagomba kugikora tujye nko muri service mu Rwanda ziko tugendera kuri service cyane iyo ugize iyo mitekerereze nuvuga ngo service uzayitanga to the maximum nta kintu kigomba gucagata urumva ntabwo ari kuvuga ngo wagize isuku gusa niba ugize isuku abantu bakaza kugusura niba ugiye kuba serve ba nta makemwa uko ntatashe wagize ku wa excellence yes mu bintu byose urumva rebyo bintu babyubakiyeho rwose no mu mitekerereze yo mu mikorere nk'icyo gihe twari duhari ibyo twababwiraga ngo nta butaka bagira wenda umuntu yagira ngo ubutaka no kuvuga ngo igihugu n'igitoya oya n'ubutaka bwo kugira n'izo ndabyo twagiye kubona tubona ubwato bunini buje butwaye ubutaka n'ubutayo se ubutaka oya ni namabuye roche namabuye amabuye ubwo nk'umuntu wo mu majyaruguru yabyumva uriya mu majyaruguru nabwo babagira hari ahantu bagira ikibazo cy'ubutaka iyo bagiye no kubera amakoro ehe iyo bagiye no kubaka uziko bagura ubutaka ho rero nta nubwo ari namakoro kuko amakoro yo arera buriya abafite imifumbire ni roche nibi bibuye bishinitse yes by'ibitare urumva rero bagomba kuzana amato yuzuye ubutaka bakayazana kugira ngo bavangavange na ryabuye bakuze izo rya izo za jardin za palmier bazitere do amato yuzuye ubutaka urumva ni byandi no kuvuga ngo ya mitekerereze kujyana kure imitekerereze yawe kugira ngo uzakore ikintu cyantamakemwe uyu munsi ni bakinenga iki ejo uzabe wagikosoye kandi birashoboka urumva wahereye kuri yasuku mu kugaragara uko igihugu cyawe kigaragara none uyigire no mu byukora ibe ntamakemwe aho hantu rero nabonye iyo uharebye none ukagaruka no mu Rwanda ukareba natwe mudu turimo njye birashimisha cyane kuko numva ko turi mu nzira nziza tuzagera hahandi ntamakimo honorable munyange yo umushyitsi nk'uyu wakiriwe ku rwego nka ruriya tubonye mu cyubahiro cyo hejuru akakirwa na nyakwa perezida wa Repubulika ubu ngubu uko tubizi ko gahunda ziteye nuko bagiye kugirana ibiganiro bibahuza bombi ndavuga nyakwa perezida wa Repubulika Paul Kagame na ministre w'intebe wa Singapore bagiye kugirana icyo bita tete a tete baganire bonyine ubundi mu mihango nk'iyi nanone hakurikiraho icyo bita bilateral ni ukuvuga yuko abahagarariye aba bakuru b'ibihugu byombi baza guhura n'abandi bahagarariye ibihugu byombi kenshi na kenshi hari amasezerano akunze gusinywa asinywa mu y'ubufatanye noneho hari n'igihe banatangaza nyine ibyo baganiriyeho haba kubitangaza abanyamakuru cyangwa se mu bundi buryo dukurikije igihe uyu mushyitsi aziyemo mu Rwanda ni iki twakitega gishingiye ku byari bisanzwe bikorwa wenda muri ubwo butwererane niki twakitega wenda ubwo aho ngaho tugiye gusesengura tugiye gusomera urwandiko mwibasha aha icyo kintu ko gikomeye mwibasha ibyo ari byo byose ibintu wabikubira mu bice bitatu hari ishoramari hari ikoranabuhanga n'imiyoborere aho ngaho muri byo ko ari bitatu wenda niyaburamo na kimwe niyaburamo na kimwe mu mikoranire y'ishoramari umuntu wenda yagiramo icyizere no ariko cyane cyane atari no kuvuga n'ubufatanye nta kuvuga ngo urashimangira no gushimangire ibyiyubatse kuko tuzi ko bateye imbere mu ikoranabuhanga ikoranabuhanga hari mikoreranire ihoraho hari ryo shoramari urabona twinjiye natwe mu ishoramari ry'imari ryagutse rashaka ko hano haba igicumbi cy'ishoramari amategeko twarayavuguruye ku buryo nabo kandi bakagaragara mu mishinga minini y'igihugu bakaza bakagira aho bashora imari cyangwa ibyo twakorana
Turimo turagura ikibuga kinege uziko nabo wenda bafite cyangwa kubaka ahubwo ikindi gikomeye cyane cyabugesera aho ndumva kontrara aho igeze wenda harabihari ariko kuzuzanya muri za mu bumenyi ubwo ngubwo bw'ikoranabuhanga muri ikoranabuhanga bitandukanye kuko iterambere ryacu ubu ngubwo icyo tuvuga no kuvuga ngo niba bose nabo barinjye mu maservice Service baha abantu natwe ni nicyo dushyize imbere ariko twebwe tukagira undi mwihariko uko noneho hari ni n'umwimerere w'umutungo kamere dufite ibyo byose abantu babiri bakabijyamo mu bikorwa remezo byagutse mu ishoramari ndetse n'iyo mikoranire hari ibintu dutangira wavuze bagiye bavugura ibijyanye n'imisoro ku buryo imisoro itaba ihanitse ariko hari n'ikindi kintu bakunze kwita iterambere rya muntu development index iyo urebye ku bipimo bihari nuko Singapore iri hejuru ubwo tuvuga development index tuba tuvuga uburezi twavuga wenda ubuzima ariko n'amafaranga umuntu yinjiza buri mwaka ese niki twabigiraho niki twahindura urebye uko twakoraga ibyo ngibyo birahagije cyangwa hari ikindi kintu twabavoma ibyibanze tumaze kubibona natwe hari imyumvire tumaze kugeraho kuko ari amategeko wenda nkawe ngo y'imisoro waruvuze natwe turi muri gahunda yo kuyavugurura nk'igihugu kureba ku buryo bugari ku buryo byoroshya ishoramari umuntu akaza avuga ati cyangwa hari nayavuguruwe wenda already hari nayavuguruwe niba ushoye amafaranga mu gihugu ku gipimo runaka uramara imyaka 5 cyangwa 7 cyangwa 10 hari misoro bagukuriyeho ibyo byose nabo nibyo bakoze kandi natwe ndumva tumaze kubikora n'impamvu duhora tuvugurura ari amategeko RDB nayo bifite mu nshingano ndetse no kureba n'ibipimo by'ahandi no kuvuga ngo ishoramari ryanjye nigerekeze he nko mu ishoramari ry'imari kuba hano habe igicumbi cy'imari amafaranga akaza ariko akajya gucuruzwa hanze ni ikintu cyiza kureba ibyiza dufite opportunities ziri mu gihugu tukazibyaza umusaruro nabyo ni ikintu gikomeye ngira ngo nk'umushinga wacu wa kiriya kibuga cy'indege buriya nigitangira buriya dufite amahirwe akomeye kuko urebye aho giherere hari ibyo bita ko kiri kuri pattern magnétique buriya ngo indege ibanze inkwa byinshi ihaguruka ihaguruka cyangwa igwa hariya buriya nicyo kibuga cya mbere ku isi tuzaba dufite dukurikije aho giherereye inkwa bikigwa ikana buriya byinshi nka 60% ngo ibinkwa iri muri ubwo buryo buriya rero n'ubucuruzi buzaduteza imbere ku buryo rwose tubyitegure turebe ibyiza biri imbere muri iryo shoramari hariya n'umushinga ukomeye cyane buriya umushinga ukomeye kuba ukurikije aho duherereye ubucuruzi buhuza isi uva mu majyepfo ujya no mu majyaruguru n'iburasirazuba n'iburengera bwaryo hano hazaba ari ikibuga gikomeye cyane mu kanya turaza kureba documentaire igaragaza gato kuri Singapore ko mbere ko tuhagera bwana Gasamagera ubu buryo ubuyobozi bukoresha ugasoma ibibazo ufite ukabisesengura warangiza ukagira aho uhagarara mu gukemura ibyo bibazo ntuheranwe n'inzitizi ngo uvuge ngo ndi igihugu kidakora ku nyanja ibintu bya enclavement uvuga ngo sinkora ku nyanja ndi landlocked niki wenda tunashingiye ku byo Singapore yakoze yari ifite nk'ibibazo niki ubona u Rwanda rwakoze gusesengura ibibazo byarwo rukagira uko rubirenga ariko se niki nanone ubona rwakomeza gushyiramo imbaraga kugira ngo natwe tuve muri tugere muri byahugu bifite ubukungu nyine twifuza nkuko binateganijwe mu cyerekezo 2025 ngira ngo iyo urebye hari ikingenzi tugeze kuvugaho ngira ngo none urabure wakivuze nawe ariko wakivuze ntabwo wavuga Singapore utakivuzeho ni kwa kubaka ubushobozi bw'umuntu human capital abaturage bawe kuko ibyo wakora byose urumva mu gusesengura irebye mu Rwanda nibindi bihugu ubukungu bugomba gushingira ku baturage ariko mu Rwanda birarenze kubera ko ni nkabire wavugaga abahoze uvuga by'ibihugu bya Aziya iboje Katari uko ikora transformation yayo ntabwo ariko Korea iyo majyepfo yayikora Katari ishobora gushingira kuri petroli na gaze ikaza ariko ikayifasha mu kujya kubaka human capital abandi bo bagashingira kukubita wenda muri education nge mbona ikintu cyo kubaka ubushobozi cyane cyane bw'urubyiruko
mu mihindukire y'imyigishirize ni ikintu kizadufasha mu ngere ebyiri hari ibyo ngere z'ishoramari kuko wa rwarubyiruko wubatse ruribe ruraba abashoramari kuko uko rufite ubushobozi niko ari ukujya gushaka akazi mu kindi kigo arajyamo umusaruro uzaba mwinshi ariko ntabwo arambirije gushaka akazi mu kindi kigo gusa nawe yakwishingira ikigo cye ahubwo abantu bagakenera ibyo akora kugira ngo noneho bikabyara akaba umushoramari icyo mbona ari ikintu twakugiraho mu bufatanye twagirana na Singapore iyo transformation twayishobora gute kugira ngo dushobore kugira iyo human capital izamutse yaba mu bumenyi mu bushobozi cyane cyane n'icyizere kizera abantu bigiramo kuko iyo urebye usanga ari ibintu bya ibisigisi twagize mu myigishirize ya mbere byatugizeho impact cyane nini cyane tugomba mu misesengurire yacu tugomba kwiribera icyo kintu onarabageza kuvuga amategeko ya gikoroni imitekerereza ya gikoroni gose bo usanga icyo kintu kubakira kuri human capital tukubaka ubushobozi bw'abantu cyane cyane mu rubyiruko bashobora aribo bakwikorera ishoramari kuko ishoramari rya mbere mu mitekerereze ya kera twatekereza ko ari bifaranga wakuye aha wagize ariko ishoramari rya mbere ni bimaze kugaragara ko ari wowe ubundi bindi ukabishakishwa genda ubyegeranya no kubicunga neza ikindi ni muri mu nyigo y'ibyo turimo competitive kurusha handi comparative advantage yes nk'icyo kintu cyo kuvuga rwose kuvuga ngo nguri landlocked ni ikibazo ariko gishobora kuba ari n'igisubizo ni ukuvuga rero ngo ibisubizo nabonamo ni ibihe kuko icyo ngicyo cyo ntabwo igihugu uzakimura ngo kijyane ahandi so igihe rero wagize abantu bafite ubushobozi ukagira inyigo zo muri orientation ya investissement ya zawe yaba ari muri mu bikorwa remezo ushaka gukora bikaba bya bikorwa remezo bizagufasha kuzabyara wa musaruro cyane cyane kuri cyakindi navuze cy'ishoramari ishoramari cyo rishaka ni inyungu ibindi byose burya rwose kuvuga ngo ni rwarugero nabaherwe n'umwanzi wawe mwangana runuka azi ko ari bwunguke azaza amafaranga yakubitse kubera ko azi ko ejo mu gitondo azaba ariko arageze kumpa wenda sinzi nahano twavuga umuyobozi wa mbere wa Singapore asura imwe muri Afrika hari ikintu dushobora kuvanamo nke kari yase ngira ngo wazagasoma nicyo gitabo naza ngira ngo ni magazine nari nabisomyemo nari mu ndege mva hanze noneho soma kuri likwanyu n'umuntu nkunda gusomaho cyane likwanyu rero babonaga nibone independence yari inshuti ya Kwame Nkrumah bagomba kuba bari bariganye Kwame Nkrumah aramutumira nko mu bantu babayobozi b'inshuti ze bagomba kuba bahari ahageze rero bwamwicaza kuri high table n'inuza hari umwe rero mu baministre ba Kwame Nkrumah yari yarashyize imbere w'igitangaza wagomba kuyobora ibintu byose yizeraga cyane kandi anazi ko ari buzamufasha guhindura igihugu ariko ikintu cyababaje Lee Kuan Yew yarazi ko Kwame Nkrumah ari umuntu w'umuhanga biganye kandi afitemo amizero kwazahindura Afrika ko Afrika ibonye umuyobozi imena ariko Kwame Nkrumah ajya kumubwira ahazashingira ntiyamubwiraho Lee Kuan Yew yari yabonye mu ngendo bari bagiranye kuko bari bagiranye ingendo amwereka potentialite z'igihugu potentials zifite ibiyaga amazi imigezi ibiki none wakabonamo ko rwose ari byo azashingiraho ngo ahindure igihugu ariko basangira icyo gihe nimugoroba agumya kumubwira uwo muministre we akamubwira ukuntu azamufasha kubera ko avuga icyongereza neza kubera ko ari umusirimu yifata nk'abazungu aturiya rwose turabona ko mfite uriya kandi hari n'abandi bameze nkawe ati igihugu cyacu nta kibazo kizagira rikwanyure kubera ko abimubwiraga cyane ahita agira isoni z'abanyaziya yanga kumugisha impaka ariko ataha ahita avuga ati Afrika rwose ngira ngo yanavuze ko yabivuze nyine ari mu ndege areba yongera kureba ayo mashyamba ati Afrika l'Afrique noire est mal partie ati kubera ko niba umuntu nka Kwame Nkrumah nawe w'umunyabwenge
abona ko umuntu uzamufasha guhindura igihugu ari umusirimu wifata nk'abongereza ahubwo atari abenjeniyeri bazamufasha guhindura bya bishanga atari abacuruzi bazamufasha gukora trade atari ati bizagorana ariko niko abyumva ntacyo nabihinduraho urumva rero bisa nk'ibiguha iyo bisomye bisa nk'ibiguha nyine ya mitekerereze ya ya abanyazi ya uko babitekerezaga ariko cyane cyane nabandi bayo ntagara abanyazi ya gusa nabandi bayobozi bose bashaka guhindura ibihugu byabo vuba bagomba kureba ibyo bubakiraho byanyabyo atari kuvuga ngo bya bindi aba masters babo ababayoboraga bababwiraga ngo nibyo bigize agaciro atari byo ibi ngibi biranagaragaza n'imyigishirize yacu ya kera kubera ko buriya twigaga kugira ngo tujye gusavinga tujye kubafasha gusaba akazi oya kubafasha kuyobora igihugu niyo mpamvu abantu bigira kuba abafunksionere kwari kujya gufasha kwari kujya gufasha abakoloni kugira ngo bagiye ntabwo ari gufasha abaturage bawe ngo baveyo aha n'ugufa kukubera ko abakoloni bari baraje ari bake bari bakeneye abasekreteri twanzura muri rusange twavuze bwari igice reka ndabagaruka honorable twanzura turavuga ku ruzinduko cyangwa se kuba ministre w'intebe wa Singapore yakiriwe n'umukuru w'igihugu nyakubahwa Paul Kagame twavuga ku butwererane n'ubufatanye bw'ibihugu byombi ariko twibanze ku mateka yabyo twanzura turebye inkuru y'u Rwanda amateka y'u Rwanda twakanzura kino kiganiro tuvuga iki ku mibanire y'u Rwanda na Singapore tunashingiye ku mateka y'ibihugu byombi kuba twitwa abantu twitwa Singapore ya Afrika bikadushimisha ngira ngo ubwabyo ni ikintu twakubakiraho kugira ngo uwo mubano utubyare umusaruro tuwitezeho ushoboka hari umusaruro wamaze twamaze kugira urumva mu bufatanye ni ubufatanye bumaze igihe babivuze mu ngeri zitandukanye ari izo zo mu myigishirize kugerageza kureba uburyo twahindura imijyi yacu ishoramari ariko ubu ngubu ngira ngo ku ishoramari hagomba kuboneka ibindi bikorwa wenda birenze yaba ari muri twe Singapore iza kutwemvisa ariko wenda natwe tukaba dufite icyo twajya kwigirayo kugira ngo dukore neza kurushaho ngira ngo ariko ibindi wenda turiguze kubimenya mu masezerano ari bugibwemo ari businwe ariko nge ndumva ku ruhande rwanjye icyo nakwifuza nuko mwishoramari mu gufatanya muri byo cyane cyane byo kubaka ubumenyi bw'abaturage bacu ubumenyi bw'abayobozi mu ngeri zitandukanye bacu implementers babandi badufasha kugera kuri iryo terambere uburyo twafatanya kurushaho kugira ngo babe benshi kandi bigire impact twifuza yihuse murakoze cyane honorable twanzura kino kiganiro nyine twavuze ku Rwanda na Singapore mu mibanire ariko tunibanda ku mateka nyine y'ibihugu byombi ariko tunarebyeho igihugu kigana twabonye ko Singapore impinduka yagize zaturutse ku bayobozi ariko ntabwo byashoboka abaturage batakiriye izo mpinduka ngo bazigire izabaho ngaho nkamwe muhagarariye abaturage kubireba rero abaturage kwakira izo mpinduka no kuzigira mu ruhare abanyarwanda buriya bamaze kugera kure iyi manda turimo ya nyakubahwa perezida heza ariko kwangira ngo heza iyi manda ya nyakubahwa perezida repubulika n'abaturage bayishatse ni ukuvuga ngo bamaze kumenya inyungu zabo ni nk'uko Gasamagera ni investor muri za board zitandukanye afite n'ishoramari ritandukanye ntabwo yareba CEO w'uruganda rwe cyangwa wa kampani ye ngo avuge ngo ariko ngo ingungu amaze imyaka 20 ngo reka veho kandi inyungu zigenda zigaragara hariya rero harimo ikintu cyo kuvuga ngo ubuyobozi ubundi bwakagombye gushingira ku muco w'abantu atari cya kindi cya copy paste twavugaga hakazamo ikintu cya editing kuvuga ngo umunyarwanda cyakeneye niki mubaze yego mureberere ariko ibitekerezo bye ubivuze mu mvugo ihanitse cyane uvuga CEO wa company umuyobozi w'uruganda turabivuza gute n'ubuzima bw'abanyarwanda ubuzima bw'abanyarwanda unabihuje n'amahitamo abanyarwanda bakoze muri 2017 bavuze bati nyakubahwa perezida wa Repubulika haraho tuvanye hari naho tugejeje
turamukuraho ngo ubundi bikunde bigende kandi byo bivuga gacuga mitarabera mu Rwanda urumva no kuvuga ngo bamaze kumenya inyungu zabo ahubwo ni nacyo kizima no kuvuga ngo ibitekerezo bijye bibaturukamo cyangwa umurongo mugari none natangwa ari kubaho umwanya wo kugira uwabo ubigishe ubahugure ubareberere ariko noneho ubitwarane n'inyungu zabo naho bashaka kugera ibitekerezo bigari ariko bishingire kuri bo urumva rero haraho tugeze hagaragara ikibazo ikibazo ni kimwe nta wundi wagombye gutanga isomo ry'imiyoborere muri make niba nkumva ikipe itsinda ntawe hindura ubundi rushingira ku muco ubuze umukuru w'umuryango avaho ryari ubundi mu kinyarwanda niba amaze gusaza uravuga uti kanaka ushoboye naba mbere ijisho ariko komando mba urumva wenda ntitwabigezaho abanyarwanda bazi inyungu zabo ahubwo tuvuge tuvuga ngo tubabaze icyo tubakorera tubereke ibitekerezo bigari tubigishe atari nka bimwe bya kera kuvuga ngo fata mu mutwe ahubwo iki ngiki nkwigishije kigiye kukumarira iki ku murimo ubudukeneye amasomo atanga umurimo wumva ngo nkore iki nkorera igihugu cyanjye nkorera abanyarwanda atari ukureba ibinda yawe murakoze ko kuko atanze urugero rwa company ntagomba kugira ko mvuga ahubwo ibavuga ni nabyo byabaye ku umuyobozi washinze Singapore Lee Kuan Yew nawe yarayoboye kugeza igihe ahari ashiriye yitabye imana kubera ko yarayoboye wa premier ministry aragenda arongera aragaruka ubundi asigara ari conseil advisor ariko ikindi na icyo nagira ngo nongereho ki wenda kigira nuko ubuzima bw'igihugu kubuhindura ukakivana ahantu hari habi nkaho tuzi ukakigeza aho heza dushaka kugira ni urugendo kuko muri ibyo yavugaga nari mu nteko abaturage ari bwatumye umuyobozi nk'uyu nguyu ushobora kumubona rimwe mu myaka ijana ijana na perezida w'u Rwanda ijana na nakubwira ko ari mike ni urugendo rukomeye umuntu atavugisha amatama yombi gusa cyangwa se ngo akine nabyo ni urugendo ruba rurimo ibintu byinshi kandi rushaka ikintu cy'ingenzi ibyo wagira byiza byose byo wagira cyane cyane iyo uva muri izo nzitane ukenera stability byanze bikunze hashobora kuzamo utundi turutwe ariko stability nicyo kintu mu ma priority arimo y'ingenzi stability irimo stability ubundi ukareba n'umusaruro bibyara aho rero ngira ngo abo twigiraho barahari kandi ntabwo ari kubigiraho ngo turabimira bunguri turabikoresha mu muranzironoma yacu kandi rwose mbabwije ukuri biratubereye cyane biranashimishije cyane cyo ko tugomba kongeramo ingufu ngo dukore cyane kurushaho kugira ngo niba abandi byarabafashe imyaka 50 ijana twebwe bidufate mike kuri yo ariko turi mu nzira nziza kandi tuzabigeraho murakoze cyane Gasamagera Benjamin nibutse ko muri umushoramari mwabaye urugaga rw'abikorana n'ubu ngubu muri abajyanama babugufi turabashimira umwanya mwaduhaye muri ikiganiro mu gihe gito gishoboka twabatumiyemo mwabonetse mwakoze cyane murakoze cyane ninako bimeze kuri honorable Munyangiyo Teogene umuyobozi wa komisiyo y'ubukungu umutwe w'abadepute n'ubusanzwe usanzwe uzobere cyane ibijyanye n'ubukungu sinzi niba binaharana aho bihuriye kuba baragwahe kuyobora iyo komisiyo ariko ndabashimira ko mu gihe gito ya RBA twabatumiye mwahise muboneka cyane mwakoze abadukurikiye twavuze ku ruzinduko rwa ministre w'intebe w'igihugu cya Singapore Lee Sin Rong akaba ni umuhungu muri deri wahinduye mu by'ukuri kiriya gihugu tutangarira twese uyu munsi ubu rero tukaba twabwiye ko yakiriwe na perezida wa Repubulika Paul Kagame uko bigenda umuyobozi nk'uyu nguyu w'icyubahiro nk'iki ngiki baraganira bagira ibiganiro byabo bombi tete-a-tete ubundi wenda tuze no kumva nibyo abayobozi baganiriye n'icyerekezo cy'imibanire y'ibihugu byombi cyane cyane umufatanye mu nzego zitandukanye genda twa Jean-Pierre Kagabo